uwa mbere mwiza abari imbere mu gihugu dukomeje kwifuriza abadukurikira umunsi ku wundi ko twemeye ko tubakunda turi hano kubera ko turi inshuti yanyu turi hano kuko twemeye ko amakuru yose ko ashoboka tuzajya tuya abaha uko ari hano turi ni mu rugo rwa Bamporiki murahabona si ubwa mbere tuhaberetse nta nubwo ari n'ubwa nyuma hano nka Jaras Official TV twari twarahaje mu kwezi kwa gatandatu mu kuhaza icyo gihe Ribu yari yarategetse ko aguma mu rugo iwe hari harinzwe ku buryo bukomeye ariko uyu munsi murabona ko byibura harimo agahenge gake nubwo umusekirite w'iriya nzu avuga ngo ni mu ifotora icyo gikamera turakimena ariko ndabizi ko atakimenya nawe kwari ukwivugira niki kituzanye hano uyu mugabo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwamaze kumuhamya icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya icyo cyaha gikatirwa agiye ahabwa urukiko rumukatira imyaka itanu y'igifungo bamuhora icyunganirwa na Maître Habyarimana Jean Baptiste niwe wamwunganiye yari yamusabiye igihano cy'imyaka ibiri isubitse impamvu muri kubona ikirere kitameze neza imvura igiye kugwa bamuhora ikininde bamuhora ikiyahoze ari umunyamabanga muri Ministeri y'urubyiruko n'umuco umunyamabanga wa leta mu kwezi kwa gatanu nibwo yakurikiranweho icyaha cya ruswa ariko nyuma gato ageze mu rukiko kirahinduka akurikiranweho icyaha cyitwa ubwambuzi bushukana uyu mugabo yatangiye kuburanishwa n'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ni umugabo uburana ahakana icyaha ariko kandi kugihakana ntibikuraho ko yagihamijwe n'urukiko ariyo mpamvu yari afite umunyamategeko witwa Maître Habyarimana Jean Baptiste uyu munyamategeko nyuma yo guhabwa imyaka itanu yajuririye icyemezo mu rukiko rukuru ruherereye mu mujyi wa Kigali twebwe twaje hano kugira ngo tugire amashira kinyoma nibyo koko urugo rwa Bamporiki rwabaye hoteli kuki rwabaye hoteli umenya ari ukugira ngo amagarama igihe urukiko ruzategeka ngo rutegetse ko yishyura yanaya hano hazavemo ubwishyu ntabwo bimenyerewe ko umuntu nka minisitiri yasohoka mu nzu ye iyo nyubako ikaba uyu munsi ikaba ari hoteli ahantu ni mu mudugudu wa Hope akagari ni aka Busanza umurenge ni uwa Kanombe akarere ni Kicukiro tuje hano kugira ngo twishirire amashira kinyoma byavugwaga ko Bamporiki bishobora kuba ubuzima butameze neza nyuma yo kuva muri White House ashobora kuba atuye mu midugudu hano haruguru ya midugudu yatujwemo ba baturage ariko ntekereza ko atagera kuri urwo rwego yes uyu mugabo ari mu bayobozi banini bakurikiranweho icyaha cya ruswa kandi urukiko rurabimuhanira nubwo bitaraba itegeko yes yewe nitwa Jean Paul Nkundineza hari abantu bavuze ngo nyuma ya preskide tujye kwa Bamporiki naho turebe uko bimeze ntabwo biba byoroshye ariko nanone biranakwiye ikibazo nakwibaza ni Bamporiki bakodesheje iyi nzu cyangwa n'ubundi yari amakredi abonye atagikora ayigira hoteli kugira ngo abone ubwishyu reka tubyihorere niba iki kiganiro azakireba azijijisha kore comment Bamporiki iyo mubona yari kumpa ikiganiro ntabwo namubonye ariko iyo mpamusanga yari kumpa ikiganiro utuye hano hafi utuye hano hafi hariya ngo habaye hoteli hano kandi ariho utuye ariho utuye unatinya banyarwanda nibo banjye aravuze ngo ntabwo azi ko habaye hoteli kuki habaye hoteli kuri twebwe kuba urugo rwa Bamporiki rusigaye ari hoteli ni inkuru reka dusabe abaza kureba iki kiganiro komenti zabo nari naravuze ngo nzagaruka kuri eshanu tujuru tugeze hano kuri eshanu Bamporiki amaze amezi arindwi afungishijwe ijisho kuko hari igice cya hari igika kimwe cya Ribu cyari cyaramutegetse kutava aho ari ni hano yari ari ikindi gice urukiko rumukurikirana adafunze nabyo ni ibisanzwe ariko natunguwe kuba ku rugo rwa Bamporiki rwarabaye hoteli nibyo hari ngo habaye hoteli yarimutse Bamporiki okay wamubonye aravugira ati yego nta kundi yihangane isi niko iteye isi ni uku yubakitse bimwe mu by'uko isi iremye ibi nabyo birimo urugo rwa Bamporiki rwabaye hoteli uyu mugabo azaburana mu rukiko rukuru ariko se tuvuge ko hari ubwo ibi bintu bizatezwa cyamunara
kubera yenda ko yabuze ubwishyu bitewe n'ibyemezo by'inkiko reka tubitege amaso ariko si byo mwifuriza yes ninde udakosa ntabwo mbizi buri muntu wese afite ukuntu akosa bitewe n'urwego rwe ngewe narinje kwirebera nibyo koko habaye hoteli ntabwo byabanje kutworohera kandi birumvikana abanyafurika by'umwihariko abanyarwanda batinya kamera keretse iyo yambuwe ari ubuvugizi inkuru z'ubuvugizi baza biruka ariko nk'izi inkuru zacu tuba twishakiye ntabwo biba byoroshye kuzigeraho kugera hano twabanje tuba abakiriya fils muterekamo agafiriti n'agakoko nanjye nigurira ka fiesta aha turi mu kwezi kwa gatandatu itariki yari nk'iyi twarahaje kuri aya masaha niki cyatugenzaga urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB rwari rwarategetse bwana honorable docteur no bwana honorable Bamporiki Edouard wahoze ari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'umuco n'urubyiruko kubera ko hari ibyarakurikiranweho birimo icyaha cya ruswa nibyo koko amaze ukwezi ari hano twagiye kubaza kuri RIB igihe azavira muri iyo kondisiyo batubwira ko akiri mu rugo bakiri mu iperereza turashogoshera tuva imihanda n'imihanda tuza aha hantu aha mpagaze niho yahagaze niho yari ari nanjye nari ndi gukorera reportage hariya hakurya mu mudugudu wa Hope ariko nawe nk'umunyamugi ntabwo yari kubona kamera yaje ngo agende mu nzu yiyorosa ashyireho ishuka hano rero mpagaze I am proud ndi proud kuko nawe yari ahagaze inkuru nk'izi ziraryoha ariko ziranavuna byabanje kutugora dukorera bimwe mu muhanda bati niba muje nk'abakiriya nimuze nimushaka mukore ibyo mushaka hanyuma turinjira tuba abakiriya tumaze kuba abakiriya tubasaba kuhakorera akaganiro nk'uko muri Classic Hotel tuyihakorera no muri Urban aha rero no muri ni muri hafite izina hitwa Natse Business Card hitwa Be In Hotel Nyungwe isigaye ikodeshwa na Bamporiki nk'uko abantu bajya bayigaruka bati ni White House we yagize ibyago ku ruhande rumwe ntekereza ko iyi nyubako n'ubundi shingiye uko yubatse ibyumba nabibonye icyumba cya make ni amadolari 70 icyumba gihenze ni amadolari 300 n'ubundi hari hubakiwe hoteli ahubwo sinzi uko yari kuhaba ntekereza ko iyo Chogam iba akiri mu kazi hano hantu hari kubona isoko kuko ni ahantu heza cyane hari akayaga iyo uri hano uba ureba Kigali yose iyo uri hano uba umeze neza koko rero aha hantu impamvu tuhaje twibazaga koko habaye hoteli ni uko isi ihinduka ni umuhengeri ni ubwato bwarengewe hapo natinya ntabwo nigeze ntekereza ko iyi nyubako izaba hoteli igihe kimwe ariko niba amaze amezi arindwi adakora akaba ari mu rubanza aho yunganirwa na Maitre Habyarimana Jean Baptiste akurikiranweho icyaha cy'ubwambuzi bushukana aho kuba icyaha cya ruswa ni icyaha yaburanye hakana hamwe n'inkiko icyo cyaha urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rumukatira imyaka 5 arakijuririra nta gihindutse azatangira kuburana icyo cyaha mu rukiko rukuru ku itariki 19 amahirwe masa kuri Bamporiki Edouard 50% niyo ubushinjacyaha indi 50% niye ariko Maitre Habyarimana we icyifuzo cye yari yasabye ko mu gihe urukiko rwayibona ukundi yahabwa igihano cy'imyaka 2 mu gihe cy'imyaka 2 isubitse ariko umucamanza we yategetse ko amuhanisha igihano cy'imyaka 5 kugira ngo bibere abayobozi bose isomo n'icyaha yisajurire cyatugenzaga rero aha hantu mu gihe gito umuntu ashobora kuba afite itaje mu kindi gihe hakaba hoteli hapo nati ntabwo narimbize ejo hazaba n'akabare ejo ibintu bigenda bihinduka cyangwa se ntihazamo kaburimbo ibikorwa remezo niba byinshi boosting habe n'ibindi bikorwa byinshi hano hantu ni ahantu heza ho gusohokera ntabwo hahendutsemo
ariko ntiyanahenze cyane hagati y'amadorari 70 kugera kuri 300 naho uryama kandi nabonye hari n'amazu ameze nk'amapartoma n'ubundi ushobora kuzana umuryango wawe uvuye hanze ukazukaba muri iyi nyubako hari ahantu waba n'umuryango wawe byibura wazanye abana 3 n'umugore n'umugabo hari ahantu baba byibura bitare nko ku munsi bakabaca amadorari nka 70 nanone mwaje muri team ariko mutahaba munsi y'amezi 2 byibura bakabonamo nk'3000 harimo gaze hari igikoni urateka ukaza ukihahira nubwo atari cyo cyatugenzaga twibazaga koko habaye hoteli bamporiki yo mubona nari kumubaza niba yubaka arigeze atekereza hano kuhashyira hoteli nta kundi hano hakurya hari ya kunzi y'igisenge cy'umutuku ni kwa Bwanishimwe Dieudonne nubundi ubwo nazaga hano narabivuze ngo ni umuturanyi amwe muri aya mazu meza harimo ya Prescade so ntabwo ni uburenganzira bw'umuntu n'umuntu agura imodoka akayigira tagisi nkaswe kubaka inzu ikaba hoteli hano haje urusengero bahatanga ntekereza ko haje nk'umupasiteri akiyaminiye ati ndayifashe sare zikaba urusengero hejuru akahaba bahamuha ya inkuru y'umunsi ni uko bimwe mu bikorwa bye ntabwo bizwi ahantu hasigaye acumbitse ariko niba ari hoteli yagiye kwirwanaho asanga atuye nko mu Kagarama cyangwa i Nyamirambo nk'uko n'abandi bose bakodesha yinjiye mu muryango wanjye nanjye ndakodesha ntawe bitabera fi ntukodesha yego cyangwa we urakodesha sawa ntawe udakodesha nta n'ibyacitse ariko njye cyishimishije nuko aho yahagaze ubwo nazaga gufata amashusho nabangamiwe koko nanjye mpahagaze byose bishobokera uwizera njyewe nitwa Jean Paul Nkundineza tubabwiye ngo tuzagaruka tuje mu kazi biragoye gusa hano nzahasohokera keshi biraterwa na fagitire nza guhabwa n'imva hano niba mpa nk'iya karasike nzajya niyizira niba mpa hejuru sinzagaruka ariko ntekereza ko bidahenze cyane rero Imana ibarinde mwese twe gahunda zacu zirakomeza impamvu tuje ku itariki 5 neza yahagaritswe mu kwezi kwa 5 ku itariki 5 nibwo byamenyekanye ariko byabaye mu ijoro ryo kuwa 4 amezi 7 arashize arihiritse adatuje ntabwo waba uri ku myaka 5 ngo tuze uko biri kose nubwo yaseka nubwo yakwambara akaberwa iriya myaka ni myinshi twe ntabwo tumusabira imbabazi nta nubwo tuyifite mu nshingano icyo dushinzwe ni ugutangaza ibyavuzwe urubanza rwe rwavuzwemo Bwana na Robert nyiri romantique n'umugore we Anita bari mu b'imbere mu batumye kese iba igeze ahangaha Imana ibarinde mwese turasubira